Bakunzi ba Demon TV mumeze mute? Iyi nkuru mwayibonye? Ibyo muri kona kuri screen zanyu, iyi nkuru ndababaza nti mwayibonye? Iyi nkuru muri kubireba kuri screen zanyu, reka mbisome no byatse mu cyongereza. Iyi rero muri kona ni Twitter yashyizweho na Miss Rwanda. Iyi Twitter agira uti, we would like to inform the general public that contestant Nkusi number 43 has withdrawn from Miss Rwanda 2022. In a letter addressed to the management of Miss Rwanda organization, Nkusi said she was leaving the competition due to personal family reasons. Dore ngayo nguko rero. Iyi ni inkuru tugerekeje mu Kinyarwanda ivuga ko ngo Miss Rwanda iragira ngo ibamenyeshe ko imenyesha abakunzi bayo ko Nkusi umukobwa Warufite nimero 43 yikuye mu irushanwa rya Miss Rwanda 2022. Mwibaruwa yandikiye abashinzwe Miss Rwanda, Nkusi ngo yababwiye ko yikuye mu irushanwa kubera ibibazo bye cyangwa se impamvu ze n'umuryango we zihariye. Izo mpamvu ni izihe? Iyi Twitter amaje kujyaho rero ikomeza kuzamura icyo nakita ibibazo cyangwa se uruntu rujya twavuze mu nkuru zagiye zibanza Miss Rwanda igitangira. Niba mubyibuka neza, twababwiye ko Miss Rwanda ijya gutangira abantu bavugaga ko nubundi iri rushanwa ntacyo rimaze kuko umukobwa uba Miss nubundi aba azwi. Biguma gusakuza ndetse bavuga amazina amwe namwe, baguma kugaruka bavuga ngo kanaka ni uzaba Miss, kanaka ni uzaba Miss. Ibi bintu rero byaje gukomeza, birakomeza, abantu bajya ku binyamakuru bandika byinshi bitandukanye, baravuga uko babivugaga, abari hanze bakandika n'abari imbere mu gihugu bakandika. Kuri Twitter ho bavuga byinshi, hari ibyo twabagejejeho, ariko noneho mu bakobwa 20 bagiye muri bootcamp, dore n'uyu nguyu nimero 43 Nkusi nawe yikuye mu irushanwa. Ngira ngo nibwo bwa mbere ibi bibaye ko abakobwa 20 bajya muri bootcamp ya Miss Rwanda, umwe akavamo akavuga ati njyewe ibi bintu bivuyemo ku mpamvu zanjye bwite. Nyuma rero gutangaza ibi ngibi, izi mpamvu ze bwite, n'ubundi nk'ibisanzwe hagumye kwibazwa byinshi. Nimujya ku binyamakuru bitandukanye, ku ma social media atandukanye, murasanga n'ubundi by'abantu bavuze. No mu inkuru turabereka muri bimwe ibyo abantu bagarutseho nyuma yuko babonye iyi tweet. Ikindi kintu babwira abantu banenze atese ni ukubera iki Miss Rwanda iteka ryose iyi tumenyesha yandika amatangazo ayo mu cyongereza. Miss Rwanda si y'Abanyarwanda, kuki iri rushanwa baritegura cyangwa se ababishinzwe batashaka umwanditsi ubishoboye wandika neza ikinyarwanda akajya yandika amatangazo yabo bakayashyira mu Kinyarwanda? Ibi ni ukubera iki? Abantu benshi bashobora kubakoresha social media, ariko ntumbwire ngo umuntu w'umuhinzi utagize amahirwe kugira mu ishuri tewe n'amateka yacu, cyangwa se umuntu wenda uragiye inka ariko ukunda Miss Rwanda, usomye ibi bintu ari buze kubireba asobanukirwe, amenye ko ibyo mwavuze ari ugutangaza ko uyu mukobwa yavuye mu marushanwa. Ibi ngibi rwose Miss Rwanda, ibi bintu rwose abantu babinenze, ubwo sinzi icyo bazahinduraho ubutaha, ariko nanjye nabisaba rwose igihe bandika amatangazo menshi yabo nibajye bagerageza, ni muri poste zabo ku mbuga nkoranyambaga nyinshi bakoresha icyongereza cyinshi. Ni byiza pe, mu Rwanda nicyo twigamo n'abantu benshi barakiza, ariko nimufashe n'abandi batagize amahirwe yo guca mu ishuri ngo bamenye icyo cyongereza. Ibi rero bimaje kuvugwa, twagerageje gukora ubucukumbuzi ngo turebe ese niki kivugwa cyaba cyateye uyu mukobwa. Ikinyamakuru kimwe nk'urugero nka Isimbi TV bo bagiye bandika ko amakuru bo ngo bakesha Inyarwanda uko uyu mukobwa ngo yaba yavuye cyangwa yitabire Miss Rwanda ngafite irindi rushanwa riri kubera muri Kenya. Iryo rushanwa riri kubera muri Kenya, gakaba ryo ngo rishobora kuba ngo ritanga ibihembo byinshi n'amafaranga menshi ngo kurusha ibyo umuntu yinjiza ari muri Miss Rwanda. Ngayo nguko reka no twigarukire rero kuri byo twavuze iby'abantu banditse kuri Twitter. Uyu munyamakuru bita Samuel Bibeka, uyu muramuzi, akaba ikinyamakuru kimwe ntavuze, yagiye yandika ngo umuntu yandikishije mu irushanwa ku bushake anyura muri pre-selection aratsinda, ahatana n'abakobwa 70 abona umwanya muri 20 ba mbere. Ibyo byose abikora umuryango we n'abamushyigikiye atari kubera personal reasons
cyangwa se family reason ziyikuye mu irushanwa ati mwe ni iki mwumvamo ese nta kintu mwumvamo tubutse ko uyu munyamakuru Beka ari mu bantu bagiye bandika akandika cyane abantu bamwe akavuga ati hari ibintu bimwe biri behind the curtain muri Miss Rwanda tare ku munsi uzagera bijya hagaragara abantu bakajya bamwe ni amatiku bakamurwanya bakagira gute ariko ikigaragara cyo nuko uko iminsi igenda ishira mwiri rushanwa rya Miss Rwanda hagenda hazamo reka nge mbyita udushya hagenda hazamo udushya ibi bintu rero ntituzi ngo bizagenda bite hano murareba kuri screen zanyu nubundi uko banditse ngo muri Miss Rwanda 2022 ngo indembo za kiboko rumasha rukotana na ruvuna bataka ngo ziravuza ubuhuha ibyo ntabyo nzi ngo wasanga ngaranze kujya Ingarama ibyo ni ibindi banditse izi zose ni commentaire abantu bakurikira Miss Rwanda cyangwa bakurikira abanyamakuru bamwe na bamwe bamaje gushyiraho iri tangazo cyangwa iyi nkuru bagiye bandika gusa hari ibindi nabonye reka nabyo mbivuge nasomye n'ubundi kuri Twitter bamwe babaza ku ni inkuru ashobora ko ari inkuru y'incurano idafite gihamya babanje no kwandika gashobora kuba twite ariko ibi byo turabizi neza ko nta mushobora kujya muri Miss Rwanda atwite uko barabanza bagapimwa abakobwa bagasuzumwa ntabwo ibyo bishoboka gusa iyo mpamvu rero kandi biramutse nabyo byaba byaramenyekanye kare iyo mpamvu nayo ngayo nguko hano rero umunyamakuru amaje kuyishyiraho Duru yaje amusubiza ngo twumva ko ngo turakumva ko garuye amatiku yabwiraga Beka ngo igihe wavugiye kumena umuceri ko nta n'intete imwe uramena uretse kudushyushya nuko ngo icyo gihe hari igihe Beka hari igihe azamena umuceri byose akabishyira hanze ngo ngewe ndi tonto wiwe ngo mba Canada ngo twasanze biriya bintu arimo nko kwikinisha kuko Miss arazwi nta utamuzi ibi nibyo twavugaga urareba uyu nguyu wenda nubwo yatebyaga akavuga ngo yise mwene Siraki ngari muri Canada ariko nukubeshya nyine no gutebya ngo ariko nabagaruka kuvuga ko ngo ibibera muri Miss Rwanda ngo ari ibintu bidafututse babizwe ngo Miss abazwe ese koko ibintu bigumye kuvugwa kwiri rushanwa nibyo koko ariko nanjye nge ntegereje fine ibyavuzwe mbere nibi nanjye nzatangira kugira amakenga uyu naye asubiza Beka ati wese urumva mwiki maze n'urushako ari urushako wabivamo ku munota wa nyuma n'inkwano zaranatashye nkanswe ibya Miss se igitangaza kirihe kuraho analysis zawe sha zidakenewe who are you to judge her or her family decisions we yabwiraga wa munyamakuru Beka umuntu abaho imyaka 30 bw'impanuka itunguranye cyangwa indi mpamvu agasezera isi mu masegonda 10 gusa iryo degede wikoreye ntiryatuma ubyumva ahangaha umuntu nawe rwose yasebanyaga ashaka kuvuga umuntu ko afite umutwe kuki uwiti degede wavuze ko ari umutwe kandi ko my friend biramutunze nibwo bwonko bwe n'ibyakoresha poste nk'izi nazo rimwe na rimwe ntabwo ari nziza ariko nta kundi nitangaza makuru na makuru nyine ubwo biba byagiye hanze kandi abantu bose babibonye muri Miss Rwanda rero biragumye nyine kwibazwa uyu Rinda sezeye kubera iki ariko uko byagenda kose hari ugeze ngo abakobwa bagira muri Miss Rwanda igihe bazatora akavuga ndahamya ko nawe hari ibyo azasobanura wenda bigaciza impaka zose zigumya gucaracara kuko abantu nyine baheze mu gihirahiro ari abakunzi ubwo murumva ko hasigamo abakobwa 29 murabona n'ibindi bagumye bashyira kuri Twitter bashyira kuri commentaire nyine bitewe na riratangaza tumaje kubasomera rya Nkusi usezeye cyangwa se wivanye mu irushanwa rya Miss Rwanda bakunzi ba Diamond TV se mwebwe ibi bintu mwebwe mukimara kubibona mwabyumvishe gute mudusangize musye muri commentaire kugira ngo natwe tuze kumenya uko bimeze bakunzi ba Diamond TV rero nakagaruka reka tubabwire ngo turabakunda amakuru nkaya tuzahora tuyabaha iteka n'iteka murakoze cyane ciao